Igihe Abisiraheli bari bageze ku nyanja, Mose yatakiye Imana ndetse ayisaba kugira ngo ibacire inzira mu mazi maze babashe kwambuka, mu gihe Abanyegiputa bari babasatiriye kandi bari bageze aho basa nk'ababageraho, ariko Imana yakoze ibikomeye, yemera kwigaragaza imbere y'inyanja, maze Mose n'Abisiraheli bari bari kumwe, maze bongera kubona igitangaza cy'Imana. Imana yari igiye kwigaragariza aho hantu, maze Abisiraheli batungurwa no kubona amazi yigabanyijemo kabiri nk'uko Imana ariyo yari ibikoze kandi zari imbaraga zayo, maze Abisiraheli bongera kubona igitangaza cy'Imana, maze inyanja itabukamo kabiri, maze Abisiraheli batungurwa no kubona ibyo byose bibaye. Ingabo za Farawo nazo zari ziri aho ndetse zari zibasatiriye cyane, maze nazo zitungurwa no kubona ibibaye, maze ububasha bw'Imana ndetse n'imbaraga zayo zigaragariza aho hantu, maze Abisiraheli, amatungo yabo n'inyamaswa byose byongera kubona ububasha bw'Imana, uko Imana yari yemeye ko Abisiraheli bava muri Egiputa. Niyo mpamvu yemeye ko bakomeza urugendo ndetse ko Imana bari bari kumwe nayo, nicyo cyatumye Imana yongera kubacira inzira mu mazi, Abisiraheli babona ukwambuka binyuze mu bushake bw'Imana ndetse n'urukundo rwayo, kuko ariyo yari yabakuye muri Egiputa, nayo n'ubundi yakomeje kubana nabo, ikomeza kubayobora, ikomeza kubacisha mu nzira zigoye, ariko Imana yongera kubigaragariza ko iri kumwe nabo, akaba barageze aho bava muri Egiputa, bongera kwambuka inyanja itukura kubw'urukundo rw'Imana, kuko Imana niyo yari yashatse yuko bava muri Egiputa, maze berekeza i Kanani. Urugendo rwabo rwababereye urugendo rugoye, ariko babasha